Perezida Kagame rero n'ubundi amakuru harakabavuga yuko yaganiriye n'umujyanama wa perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Masad Boulos. Masad Boulos rero birumvikana yuko muri no minsi nyuma yuko u Rwanda na Kongo gusinya byanze ku bijyanye n'uburyo bari bagiye gusinya ku masezerano y'ubukungu, Kongo ikivanamo, ariko u Rwanda rwo rukaba rugaragaza yuko ruhagaze bwuma ku bijyanye no kuba ikintu icyo ari cyo cyose gishobora kuba cyazana amasezerano ya Kongo, cyazana amahoro muri Kongo, bashobora kuba mu by'ukuri bagishyigikira. Ubwo ku ruhande rw'u Rwanda urumva rero u Rwanda ubu ngubu urumva ku bijyanye n'izi process z'amahoro nazo n'urwere niko nabivuga, cyangwa se rurera, kuko rwo rwasinye ibyo rwagombaga gusinya, rutegereje ko bishyirwa mu bikorwa. None kunoza amasezerano magari Kongo yarabyanze. Kongo kandi kuri no munsi yari yaranze kuganira na M23. Nyuma yaho baraganira, urumva. Kongo rero ikaba uyu munsi yahagaritse amasezerano y'u Rwanda mu bijyanye n'ubukungu. Hanyuma ibiganiro bya Doha hagati ya M23 ndetse n'abavandimwe ba Leta ya Kongo nabyo bikaba byahagaze, Katari yabihagaritse. Perezida rero w'u Rwanda yaganiriye na Masad Boulos usanzwe ari umujyanama wa perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri Afurika. Rero amakuru turimo gukesha ibiro by'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Village Urugwiro kuri uyu wa kane tariki ya 9 Ukwakira 2025, ubutumwa bwo kuri X buvuga ko baganiriye ku muhate ukomeje gushyirwa mu kuzana amahoro mu karere k'ibiyaga bigari, ndetse n'uko u Rwanda rukomeje guharanira amahoro arambye n'umutekano. Amerika rero ikaba birumvikana nk'uko twakomeje kugenda tubigaruka ko yarabaye umuhuza mu bibazo byo mu karere k'ibiyaga bigari, by'umwihariko ku Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, aho bino bihugu bimaze iminsi bishwana. Ubutumwa rero mu by'ukuri bwa Village Urugwiro bukaba bugaragaza nyine indi ntambwe igaragara yuko Amerika nyuma y'ibi byose nyine iracyagerageza kureba iganira n'impande zombi kugira ngo barebe mu by'ukuri uburyo ibyagiye bigerwaho ku mpande zombi bishobora kuba byashyirwa mu bikorwa, nubwo bigaragara ko bikigoranye. Ukurikije amasezerano yabaye ku itariki 27 z'ukwezi kwa gatandatu 2025 y'u Washington hagati y'u Rwanda na Kongo, ukareba ingingo zari zirimo harimo no gukuraho umwuka mubi wa politike n'uw'intambara hagati y'ibihugu byombi, ukabona ingingo zagarukaga ku kubaha ubusugire bwa buri gihugu no gukumira amakimbirane, guhagarika imirwano, kwambura intwaro no gushyira mu buzima busanzwe imitwe yitwaje intwaro. Ibi bintu nta na kimwe kirakorwa. Muri amasezerano bizwi harimo no gushyiraho itsinda rihuriho rigenzura ibijyanye n'umutekano, gufasha mu gucyura impunzi no gushyigikira ubutumwa bw'ingabo za Loni ziri muri Kongo, no gushyiraho uburyo bw'imikoranire mu by'ubukungu mu karere. Ibyo byose nta na kimwe kirakorwa. Ibyo gusenya FDLR niyo ngingo yari igiye gukurikiraho, ariko kuba Kongo yaranze gusinya ibya mbere by'umutekano nako by'ubukungu, bikaba bigaragara yuko ku ruhande rw'u Rwanda ndetse na Kongo nabo ibintu byabo birasinziriye. Byanga bukunda Masad Boulos akaba yaganiriye n'umukuru w'igihugu se, bareba bavuga bati hakomeze kugenda hakorwa iki kugira ngo mu by'ukuri birimo kugenda biganirwaho, birimo kugenda bareba uburyo ki byashyirwa mu bikorwa, byongere bibe byabyutswa. Ariko Kongo ibyo ngibyo ntabwo ibikozwa. Ubwo rero ku rubuga rw'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda
bikaba bigaragara yuko banditse baravuga bati umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yahuye na Masadi Bros, umujyanama wa perezida, umujyanama wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri Afurika. Ati ibiganiro byagarutse ku buryo bwo kongera umuhate mu kugarura amahoro mu karere ka Afurika y'ibiyaga bigari, ndetse urubuga rwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda avuga ko u Rwanda ruzakomeza kugira umuhate mu kugarura amahoro arambye ndetse n'umutekano muri Afurika. So nkurikije rero amafoto mbona bashyize hano ku rubuga rw'umukuru w'igihugu, ndimo ndamubona Masadi Bros ari kumwe n'intumwa za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ndimo ndamubona Olivier Nduhungirehe, ahantu ndabona atari muri village Urugwiro, ndabona ahantu bahuriye rwose isetting wasanga muri village Urugwiro, wenda setting yarahindutse. Ubwo regiye bahuriye mu by'ukuri ntago bagishyizeho, kubera yuko no mu gihugu cy'Ububirigi ku munsi w'ejo nabonye uno Masadi Bros yahuye na Maxime Privo, sinzi niba bahuye ubwo nawe yari avuye mu Rwanda kurira indege akajya mu Bubirigi. Usibye ko kuva mu Rwanda ujya mu Bubirigi ni igihe gito cyane, kandi na Nduhungirehe nawe ku munsi w'ejo namubonye mu gihugu cy'Ububirigi. Muri kino gihugu cy'Ububirigi harimo harabera inama yanitabiriwe n'umukuru w'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubwo rero wasanga ubwo bahuye mbere yuko bazamuka bakajya hara mu gihugu cy'Ububirigi. Ino foto yindi si wanyana nayo nayiduterereho, umukuru w'igihugu cy'u Rwanda avuga yuko yaganiriye na Masadi Bros. Hanyuma rero ubwo byanga bikunda ukuganira kwabo kuje nyuma y'ibihe bibi, kuko rega burya Katari yatangaje yuko yahagaritse ibiganiro bya M23 na Leta ya Kongo kwa ejo bundi kwa kabiri nibwo babitangaje ko ibyo biganiro byahagaze. Hanyuma kandi Kongo yanze gusinya ku masezerano y'ubukungu, yavugaga yuko ano masezerano azafasha mu bukerarugendo, mu kubaka ibikorwa remezo hariya bihuriweho n'u Rwanda na Kongo, ndetse amasezerano kandi yanavugaga ku buryo ibihugu byombi bigiye gufatanya mu gucukura ndetse no gutunganya amabuye y'agaciro atunganyirizwa mu gihugu cy'u Rwanda yacukuwe muri Kongo. Ibyo byose rero Kongo ikaba yaranze kubisinya, ivuga iti twebwe bari bagiye gusinya ku munota wa nyuma. Perezida Tshisekedi arahamagara avuga ati ibintu nimubihagarike. Kongo ikavuga ko impamvu yabihagaritse ngo ari ukubera yuko ngo barasaba yuko ngo ingabo z'u Rwanda ngo zigomba kuva ku butaka bwa Kongo, kandi u Rwanda rukavuga ruti ibyo bintu Kongo isaba mbere na mbere ntabwo ingabo dufite ku butaka bwayo, kandi ibyo bintu ivuga by'umutekano biri mu yandi masezerano ari pembeni, tugomba kuba twasiginya mbere yuko habanje gusinywa aya ngaya y'ubukungu. Uyu munsi rero bikaba bigaragara ko amasezerano ya Washington nayo ameze nk'aho atangiye gusinzira, bitewe n'ako gasinyatire Kongo yanze ivuga ati reka duhere ku by'umutekano. Ese koko Kongo bazayumva ihere ku by'umutekano? Ibyo nibyo byo kwibazaho. Intumwa rero ya Trump kuba yahuye n'umukuru w'igihugu byanze bikunze baganira bavuga ati ese bo ngobo nubwo kuri X umukuru w'igihugu nta byinshi bashyizeho,
ntabwo bigeze bashyiraho byinshi. Bavuze ko baganiriye ku bijyanye n'umutekano muke muri kano karere k'ibiyaga bigari. Birumvikana yuko umutekano muke nyine muri kano karere k'ibiyaga bigari byanga bikunda. Baganiriye ku mutekano muke hariya mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko nanone bikaba bigaragara yuko ku rundi ruhande usesenguye neza banarebeye mu kavuga bati se Kongo kirimo iranga gusinya, ati ibi bintu turaza kubyitwaramo gute, biraza kugenda gute? Hanyuma Masadi Bruce yava mu Rwanda akajya mu Bubiligi, akahita yerekeza mu Bubiligi direct. Amakuru twabonye ya ndani akaruko Ububiligi nabwo bwatumye Kongo idasinya, kubera ko bufite ruhare mu bijyanye n'icuruzwa ry'amabuye y'agaciro hariya muri Kongo. Hanyuma kuri no nshuro Masadi Bruce akahita yerekeza kureba Ububiligi, agahura na minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'Ububiligi. Ese baba bashaka kugira Kongo inama kuvuga ati mucishe make, mushyire hasi, mwongere mwumvikane, murebe uburyo ki ibintu byajya ku murongo. Ibyo byose rero mu by'ukuri nibikomeza kugenda byibazwaho, bikaba bigaragara yuko mu by'ukuri ku bijyanye n'intambwe ndetse n'ibikomeza kugenda bikorwa hariya mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ndetse n'umutekano mucyo ugihari. Ku buryo bwa diplomasi haracyari ingingo nyinshi zo kuganirwaho mu rwego rwo kurebera hamwe niba koko hari igishobora kuba cyahinduka, ibintu bikaba byajya ku murongo, nubwo bigaragara ko bikigoranye. Reka rero munyemerere duhinire hano kino kiganiro. Mbashimire cyane yuko tuba twabanye, ndetse nshimira cyane abantu baba batwereka ko tuba turi kumwe. Safari ati rwose tuba turi kumwe hano i Goma tugukurikiye. Masengesho Jean Paul ati ese Desire tuzavuka intambara ihari tusazi igihari, ati tugomba gutegereza umunsi w'imperuka. Hanyuma Asaba Leonard ati ese ubwo wabwirwa n'iki kara atari agatego bategeye mu kwirukanka? Ati ntuzi ko ushobora kwiruka inyuma y'umuntu hari icyo yitwaje akagahindukirana, wamenya. Hanyuma Nkuruziza Jean France ati turabakurikiye cyane Gasave Nyamiyaga, abantu bari Nyamiyaga ndababona. Hanyuma Mupendaraha tabacancuro nabo M23 ngo nabo yabiye bamereye nabi, batangiye gusubira inyuma, bahunze abacancuro rwose. Kanakira umuntu umwe noneho tugane ku musozo w'ikiganiro. Ni kuri 078951 aho ngaho rwose turakwakira, bagira icyo uvuga ku makuru twagiye tugarukaho. Yego mwaramutse neza. Waramutse. Desire amakuru yawe? Amakuru ni meza. Igitondo cyiza pa, kwa tumaze iminsi tutavugana. Twageze mu karere ka Rulindo kuri base mu Nyangoyi. Yego. Amazina ndi Corneille Away Desire we. Yes, Corneille Away. Diza twari tuburanye kabisa, ntabwo mujya mukunda gushyiraho telefone ariko. Ariko turimo turumvikana neza cyane. Turumvikana kabisa, muze munareba kabisa uburyo mwayishyiraho buri munsi tuze tubavugisha, bari byiza cyane. Noneho mbe nambere reka bashimire ku makuru mwagiye mutugezaho. Hari inkuru y'umutaramu wamenya amavuta ku mugabo we, ku mugore we. Desire buriya muntu ntabafite umutima w'inyamaswa buriya ra. Uriya ni umugome. Desire uriya ni umugome cyane, none icyambo bashenye nabonye n'ifoto. Bonye niba harimo n'ikiganza n'akaguru k'umwana mutoya, ntabwo nitayeho kureba niba ari ikiganza. Desire we kabisa bikabije cyane, abantu nka bariya baza abana bihanikiriye. Buriya bagize ngo uriya se kumwica yahukwa. Buriya kumwica ntabwo yahukwa kabisa Desire we. Noneho buriya nkanjye uko mbibona iyo ntambara muri kuvuga Imana no kuvuga ngo izayihagarike. Nkanjye ku bushobozi mfite ndimo nsenga ndi kuma bivuga ati burya abaturage bo ba mbere bizahariramo. Ari ntabwo baba bazi itangirira uko byagenze Desire we, ntabwo baba bazi uko byagenze, bo babona biri kurasana gutyo gusa Desire.
Mana no kubafasha kabisa ikareba ugiye abadohora ariko desire urukundo ry'umuryango rirakenewe buri uko mba ndimo mbibabwira gutya nanjye niko abantu bo mu rubibi wacu babambwira bimeze bitatu misawa atako iradiyo yanyu tikuvuza gisho kirakiganira byagenze bite okay kizajyaho nta kibazo usanga kabisa cyane cyane abantu b'abapapa mbere ba cyangwa kiri bube aba muri nko mwisantere bakavuga ati turataje tugiye kumva ikiganiro iki n'iki ubu ngubu ntabwo bakivuga ngo turataje tugiye kumva ikiganiro iki n'iki kuko izapfuro ry'umuryango ryafashaga abantu benshi nanjye ntisize cyangwa urakoze desire sawa sante asante ni korone yawe ndagukunda cyane desire we good day kabisa turi kumwe sawa barakoze cyane reka duhindire hano mbashimira cyane igihe nitwa Bizimana Desire hanyuma ibiganiro byacu birakomeza reka mbifurize kugira umunsi